kurundi ruhande ubwo umunyarwanda uri hano abyumve niba mu gihugu runaka ubwo bati ntibagushaka nta mpamvu yo kuvuga ngo urajyeyo ariko ku barundi bari hano baryame basinzire bakora akazi kabo ushaka gusubirayo nta uri mubuze nubundi umupaka w'u Rwanda ntagufunze twizera yuko iwabo bari umufungurire ndumva batakwanga no kumufungurira ariko ushaka kuguma hano yewe n'ushaka kuza abajije kubona uko aza aze kuko nta murundo ugomba kugira ikibazo hano mu Rwanda kubera icyemezo guverinoma yabo yafashe nta kibazo abanyarwanda bafitanye n'abarundi bari hano. Mipaka ihuza kigihugu n'u Rwanda yamaze gufungwa gusa iki gikorwa cyabaye gitunguranye hari bamwe mu banyarwanda cyasanze Burundi bari mu bikorwa bitandukanye nyirahategeka Imana Louise mipaka yafunzwe ari Burundi abura uko ataha yavuze ko byamugoye kugera mu Rwanda kuko ngo yambukijwe binyuze mu mazi atejo tugeze ku mpaka saa saba dusanga bafunze tugira ngo ni ibintu byoroshye kandi bikomeye cyane ati twaraye tuhavuye saa 12 n'igice ati tubona umugabo umwe w'umurundi ati twajyanye aradusasira ategeka ko umugore we guhaha ati yari afite ifu aratugaburira turarya yakomeje agira ati none aratubyutsa ajya kureba umuyobozi amubwira ibibazo byacu aramubwira ngo nibarare aho ngaho ejo bazajye gutonda turebe ati kuva mu gitondo kugeza uyu munsi ati ngiye kubabaza ati baratubwira ngo hari igihe byashoboka ubwo rero tugeje saa saba umukobwa wanjye arasaba ngo banyambutse ati nibwo rero babikoze ati nciye mu mazi. Habimana Claude nawe yari yagiye Burundi gutaha ubukwe bwa mushikiwe usanzwe ubayo yavuze ko yafashwe kuwa gatatu agafungwa n'igipolisi cyo muri iki gihugu atazi icyo azira ateje ubundi kuwa gatatu abapolisi b'u Burundi ati baradufashe batwaka ibyangombwa ati turabibibereka atubwo rero baranjyanye baramfunga ati kuko nari najyanye n'umuryango wanjye tuhamaze nk'iminsi igera kuri 5 ati bahita basubira inyuma baragenda rero nka saa yine z'ijoro twumva imodoka iraje harimo abana banjye ati b'imyaka igera kuri 6 ati nabo rero bahita babafunga muri kasho ati aho ngaho yakomeje avuga ko ibintu byose bari bafite birimo amafaranga babyatswe bicyo basaba leta y'u Rwanda kugira ubufasha ibagenera ati twicaye aha hantu ati aha nta kintu dufite ati kandi twavugaga ngo wenda tubonye ubutabazi ati badukorera ati badufasha nka leta y'u Rwanda cyangwa se tugacumbika ahangaha ati kuva twageze mu gihugu ati cyacu ntabwo tugipfuye. Abanyarwanda bari kugira ibibazo mu Burundi mu gihe umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda wungirije areme kurarinda yahumurije Abarundi baba mu Rwanda ko umutekano wabo ubungabunzwe. Tukiri kandi ku makuru ajyanye n'ububanyi n'amahanga mbabwire ko Perezida Kagame yashimye ku munsi w'ejo ubutwari bw'abaharaniye impinduramatwara muri Zanzibar. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yashimye ubutwari bwaranze abaharaniye impinduramatwara muri Zanzibar yagezweho mu myaka 60 ishize. Yabikomojeho ku tariki ya 12 Mutarama 2024 mu gihe yifatanyaga n'abatuye muri Zanzibar kwizihiza isabukuru y'imyaka 60 iki kirwa kimaze kigeze ku mpinduramatwara yashyizeho abayobozi nyuma yo gukuraho ubutegetsi bw'Abarabu bw'Abasultan. Perezida Kagame kandi mu rurimi rw'Igiswahili n'Icyongereza yashimiye abayobozi n'abatuye muri Zanzibar agaciro abatuye iki kirwa kihuje na Tanganyika mu mwaka w'1964 bikabyara Tanzania nk'igihugu. Yagize ati kuri uyu munsi w'amateka turibuka intwari z'abagore n'abagabo zarwanyije akarengane ati iki gihe cyabayemo intangiriro y'ubumwe hagati ya Zanzibar na Tanganyika byabyaye igihugu cya Tanzania. Magambo y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda mukuru w'igihugu kandi yashimangiye ko ukwihuza kwabo muri Zanzibar na Tanganyika ndetse n'ibyo bamaze kugeraho ari urugero rwiza rw'uko abishyize hamwe nta gishobora kubananira. Yagize ati nk'abanyafurika iki ni ikimenyetso cy'uko dushobora kwishyira hamwe tugakemura ibibazo byacu tukabyaza umusaruro amahirwe abaduturukamo. Ati byagezweho na Zanzibar hamwe na Tanzania ati muri rusange bitera ishema akarere ka Afurika y'Iburasirazuba n'umugabane wacu. Perezida Kagame yamenyesheje aho muri Zanzibar ko abanyarwanda banze ko amateka mabi yaranze u Rwanda yaba igisobanuro cyabo bahitamo kuba umwe bafatanya mu guteza imbere igihugu. Ati nta kidashoboka mu gihe dukorera hamwe. Perezida Kagame kandi yageze muri Zanzibar ku itariki ya 12 Mutarama 2024 yahuriye muri ibi birori n'abarimo Perezida Ali Hassan Mwinyi uyobora iki kirwa
Madame Samia Hassan Suluhu wa Tanzania, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Vice President wa Kenya witwa Rigathi Gachagua. Yandi makuru impuguke mateka n'umushakashatsi kuri genocide Vincent de Claire yongeye kandi kugaruka ku ruhare rw'Ubufaransa muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka wa 1994. Aragaragaza ko François Mitterrand wayoboye iki gihugu yafashije ntambebya ubutegetsi bwayiteguye. Imyaka 33 igiye gushira uhereye igihe genocide yakorewe abatutsi yashyiriwe mu bikorwa mu buryo bweruye, igasiga abarenga miliyoni bishwe mu mezi agera kuri 3 gusa. Inzobere mu mateka Professeur Vincent Duclerc mu Faransa wayoboye komisiyo yakoze icukumbura ku ruhare rw'Ubufaransa muri genocide yakorewe abatutsi yasohoye igitabo gikubiyemo andi makuru ku bikorwa bya François Mitterrand nk'uko kimakuru Le Point cyabigarutseho ku itariki ya 11 Mutarama 24. Mu myaka irenga 20 ishize Professeur Vincent Duclerc yashyize imbaraga mu bushakashatsi kuri genocide yakorewe abanyarumeniya, maze kuva muri 2013 atangira gukora kuri genocide yakorewe abatutsi. 2019 Perezida w'u Faransa Emmanuel Macron nibwo yamuhaye inshingano zo kuyobora komisiyo yacukumbuye inyandiko z'u Faransa zerekeye u Rwanda na genocide yakorewe abatutsi kuva mwaka w'1990 kugeza mwaka w'1994. Raporo yavuye muri iryo cukumbura yamuritswe muri 2021 igaragaza uruhare ruremereye cyane rw'u Faransa muri genocide. Mu gitabo gishya Professeur Vincent Duclerc yashyize hanze cyiswe ikosa rikomeye rya Repubulika ya gatanu, agaragaza ko Ubufaransa bwari bufite politiki yihariye ku Rwanda kandi ko ikosa rikomeye cyane François Mitterrand yakoze ari ukwirengagiza nkana itegurwa ry'umugambi wa genocide, akabigiramo uruhare avuga ko leta yayiteguraga yari ifite impamvu yumvikana. Uyu mutegetsi ngo yakomeje kwinangira umutima, ndetse abumvaga neza uburemere bw'ibyakorwaga baratotezwa, abandi bigizwayo igihugu cye gitangira urugamba rwo gusobanura impamvu yabyo mu itangazamakuru. Professeur Vincent Duclerc yavuze ko abafaransa bari mu Rwanda kuva mwaka w'1932 bari bazi neza ko atari ubusuwisi bwa Afurika nk'uko rwabyitirwaga, ahubwo ko ari igihugu cyari mu biganza by'ubutegetsi bwabaswe n'ivangura, ruswa n'urugomo, ariko ibyo byose ababivuze bakima amatwi. Professeur Vincent Duclerc avuga ko ubufatanye bw'izo ngabo bwigaragazaga mu buryo bwinshi cyane, ndetse kandi bwongera imbaraga hagati y'umwaka w'1993 hoherezwa ingabo z'u Faransa mu Rwanda. Muri izo ngabo avugamo izari mu mutwe wari ushinzwe kurinda Abafaransa bari mu Rwanda n'umutwe wihariye wari ufite inshingano zo guha ingabo z'u Rwanda imyitozo yo kuzifasha guhangana n'iza APR zari mu ntambara yo kubohora igihugu cy'u Rwanda. Ubufaransa bwafatanyije n'u Rwanda mu kurwanya uwo rwitaga umwanzi warwo, ku buryo abasirikare babarirwa hagati y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 30 bahawe imyitozo muri icyo gihe. Uruhare rw'Ubufaransa kandi ntirushingiye ku gisirikare gusa, ahubwo rugaragarana cyane muri politiki yagombaga gufasha mu guhindura uko ibintu byakorwaga nk'uko umwanditsi yakomeza abivuga. Harahagira ati mbere y'itariki ya 6 Mata genocide itangira hakorwaga imyiteguro yayo, Ubufaransa bwashoboraga kugira icyo bukora. Ati igikomeye cyane nuko genocide yashyizwe mu bikorwa mu gihe Abafaransa bari benshi mu gihugu cy'u Rwanda. Ati Ubufaransa bwari bufite ubushobozi bwo guhagarika ibikorwa bya Habyarimana ariko ntibyakozwe. Uruhare rwa none rugaragarira mu kuremera mu kutemera genocide n'uruhare rwabo. Ati mu mbwirwaruhame yavugiye mu mujyi wa Biarritz, ati François Mitterrand yasobanuye ko mwaka w'1994 nta ruhare Ubufaransa bwagize kuko abaturage bakiye mu bibazo byabo bakoresheje imipanga. Ibyo ngo bigaragaza ko yafashe uruhande rwo guhakana genocide, ahubwo igahabwa akabyiniriro k'ubwicanyi bwashyamiranyije amoko atitawe kubo bwahitanye ndetse n'abugizemo uruhare. Muri iki gitabo Professeur Vincent Duclerc akomeza avuga ko Ubufaransa bwakomeje kwima amatwi imuruza zose zatangwaga ubwo ingabo za APR zazitangiye urugamba rwo guhagarika genocide, ahubwo bukomeza kuzifata nk'umwanzi w'ubutegetsi bwa François Mitterrand. Icyari gihangayikisha Ubufaransa si uguhagarika genocide, nubwo yagaragaraga kandi yaremejwe uhereye ku itariki ya 16 Gicurasi na Alain Juppé wari ministre w'ububanyi n'amahanga. Akomeza agira ati Operation Amaris kimwe na Operation Turquoise ni zari zigambirije guhagarika genocide yakorewe abatutsi. Ati ibyo rero bigatera urujijo rukomeye cyane. Operation Turquoise ati yabaye uburyo bwo kwitambika ingabo za FPR ngo zidakomeze ibitero byazo, byatumye benshi cyane bibaza niba yari igamije ibikorwa by'umuntu. Ngo cyabaye igihe cyo kwitambika ndetse no gutanga amategeko avuguruzanya by'umwihariko mu gace ka Bisesero hari hahungiye ibihumbi by'abatutsi. Ku ruhande rumwe kandi hari ababonaga Bisesero nk'agasozi k'ubuhungiro ku bihumbi by'abarokotse genocide yakorewe abatutsi bo mu gace ka Kibuye, abandi bakafata nk'ahantu abatutsi bashyigikiye FPR bahungiye, ngo bakaba bagomba rero ngo kurwanywa hakoreshejwe ingufu za gisirikare.
Muri Kamena 2021 Komisiyo du Claire kandi yasuye ibuka n'indi miryango irebera inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Icyo gihe Professeur Vincent du Claire yavuze ko hari mu rwego kwishyikiriza kopi ya raporo ibumbiye hamwe akazi yakoze kagaragaje kuri n'uruhare rukomeye cyane rw'Ubufaransa mu bikorwa byagejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Yagize ati "Twaje no kubabwira ko ubushakashatsi buzakomeza. Nibyo akazi kacu kararangiye ariko ubushakashatsi bugomba gukomeza. Ukuri kuzakomeza gukorwa ubushakashatsi. Nubwo imirimo yacu irangiye kuko twagaragaje ibigomba gukorwa. Dushyiraho urufatiro rukomeye cyane twifashishije ubiko bwacu. Iyi raporo ni kimwe mu byo ukuri gushingiyeho."